Mu kiganiro cya none turagaruka kuri etape cyangwa stage 12 inzira iganisha ku ndunduro z'ibyishimo bigaragara hagati y'abakundana. Kuva wowe muhungu ukibenguka umukobwa cyangwa wowe mukobwa ugihura n'umusore w'umustranger kuri wowe ubonye bwa mbere ariko bikarangira mwiyumvanyemo kugeza aho wumva amaraso ya mugenzi wawe atembera mu mitsi iri mu mubiri wawe. 12 step sequence of pair bonding. Inzira wanyuramo A to Z step by step udahubutse maze ukabasha gutuma wowe n'uwo ukunda mwiyumvanamo nta bintu byo guhatizanya cyangwa kwishyizanya urukundo, cyane cyane ko ibintu by'amarangamutima y'urukundo ari ibintu byiza na gake gake nk'uko byavuzwe na Desmond Morris mu gitabo cyiswe Heart to Heart, The Art of Communication. Umutima ku mutima muri chapitre ya kabiri Pair Bonding Pathway to Intimacy. Guhuza ubugira kabiri inzira zigana mu kwiyumvanamo Very Close and Warm Friendship hagati y'abakundana cyangwa bashakanye. Usually Secretive Sexual Relationship. Izo etape 12 zashyizweho nyuma yo kubona ko kuba umugore n'umugabo cyangwa umusore n'inkumi kuba bari bonded bahuza bafatanyije no kuba bari married barashakanye ari ibintu bibiri bitandukanye cyane. Hari couple nyinshi ziri bonded zihuza 100% kandi zitari married ndetse bataratekereza n'ibintu byo gushyingiranwa. Akaba n'andi makuple menshi ugasanga umugore n'umugabo barashyingiranwe barakoze ubukwe ariko ugasanga bafite ikibazo cy'uko ya bond ya link ihuza abakundana ili weak ili damaged yarangiritse cyangwa nta nayo. Ugasanga baraho ntibiyumvanamo baratinyana ntibisanzuranaho nyamara wenda bakundana ariko nyine bitaryoshye hadashya kubera muri relationship yabo nta za pair bonding binyuze muri iriya nzira igizwe na escalier 12 tugiye kuvugaho. 12 nazo zikaba zikubiye mu byiciro bine ari byo no touch, first touch, intimate contact, hanyuma na one flesh cyangwa body to body. Ntimugire ikibazo ngiye kubisobanura neza step by step. Tudatinze rero reka duhere ku cyiciro cya mbere cyiswe no touch kigizwe na step eshatu. Bavuga ko relationship nyinshi ziba broken down barashwana kubera batahereye kuri izi step z'ibanze foundation, inyubako itagira basement yahanuka isaha n'isaha. Baraho bukabajama benshi ugasanga batatse abakobwa b'abandi bataramenyerana bagaserera ibyawe bikarangiriraho nyamara byari urukundo nta mutima mubi. Muri iki cyiciro rero step ya mbere ni eye to body, ijisho ku mubiri w'undi muntu. Nk'uko benshi tubizi umusore ajya kubenguka umukobwa amubonye ahantu amuteye imbone uhenda sinzi cy'abakobwa bagenderaho kugira ngo akunde umuhungu runaka, ariko abasore turabanza tugatera kudeyi ugatera akajisho k'ubujurano ku mukobwa w'abandi nk'aho utabyitayeho. Noneho wabona amahirwe urahitaruye ukamwitegereza koko ukareba size arabyibushye cyangwa arananutse bitewe na preference yawe, ukareba shape niba afite female shape, niba ateye neza hejuru ari muto muto hasi ari munini mukuntu tie, ukareba color arirabura n'inzobe imibiri yombi bitewe na preference yawe, ukareba age niba muri generation zimwe kuko biragoye gukunda umuntu ushaje cyane ukuruta cyangwa akana cyane kuri wowe, hanyuma ukanareba personality n'imyitwarire ugahera ubwo ugakunda umwana w'abandi. Mu cyiciro cya mbere no touch nyuma ya step ya mbere eye to body, step ya kabiri ni eye to eye. Iyo wakunze umuntu uhora umwitegereza buri gihe ukubonye amahirwe yo kumubona agiraho akagufata mugahuza amaso eye to eye contact mukarebana akagufatira mu cyuho wamwitegereje reka ntiwarura. Igikurikiraho ni ugutera k'umutima cyane ukadiha rimwe na rimwe n'isoni zikaza nkaho ufatiwe mu cyaha ukaba wahita ureba hasi cyangwa ku ruhande, ariko iyo bikomeje gutyo muhuza amaso buri uko muhuye imitima yanyu irabimenya mugatangira gusuhuzanya mukanaganira mukoresheje imitima yanyu. Aha niho bavuga ngo kanaka ni crush wa kanaka. Kubashakanye cyangwa iyo hari icyo muziranyeho mushobora kuganira byinshi mutavugana murebana gusa imbone y'ijisho ku yindi. Step ya gatatu ni voice to voice. Aha niyo mwatangiye kuganira mukavugana nyine mukoresheje ijwi risohoka mu kanwa, nyine birumvikana umwe aba yarateye intambwe akajya kuvugisha undi. Kubuhuye bwa mbere abasore nibo bakunda gufata iya mbere, ariko n'abakobwa bashobora gushotora uwo bakunze ngo bakunde bavugane. Aha niho impande zombi muri couple biganaho bakamenyana bagasangira ibitekerezo ibyo umwe yakunda n'ibyo yanga ibyo yanyuzemo icyizere n'inzozi z'ejo hazaza. Iyi step ishobora gutinda igatwara amasaha magana hafi amasaha 1000 mukiganaho
nyuma mufata umwanzuro niba relationship yakomeza. Tugiye kugera kuri stage ya kane ari nayo itangira ikiciro cya kabiri kiswe first touch, gukoranaho bwa mbere. Nubwo abagize ikupure bamara umwanya munini baganira, ariko ntabwo bakunda kubikora bahuje amaso. Iyo bibeshye bakaganira bahuje amaso, amarangamutima arazamuka ku buryo muri steps zikurikira guhoberana no gusomana byoroheje nibyo bikurikiraho. Kugira ngo ibyo bigerweho ndetse bikagira naho bizamura ubushake bw'imibonano mpuzabitsina, hari inzira binyuramo ndetse bikagira naho bihera. Bihera aha rero kuri ino stage ya kane bise hand to hand, gukoranaho bwa mbere no gusuhuzanya mu biganza. Nubwo bifite imbaraga ariko ntacyo bitwaye, biri innocent kandi ntiba bigamije kuzamura ubushake bw'imibonano mpuzabitsina. Ariko couple iri kwinjira cyangwa iri muri relationship, iyo bahuje ibiganza ku buryo nakwita nk'impanuka cyangwa bitunguranye, habaho kuzunguzanya ibiganza. Iyo handshake niyo ishakinga ibyiyumviro bya bombi. Ibyo bikirangira iyo biyumvanamo biragorana guhita barikurana mu biganza. Kwiyoroshya kw'ikiganza ku mugore cyangwa umukobwa ameze nk'unaniwe cyangwa ucitse intege, ni uruhushya rwemerera umusore cyangwa umugabo kuba yagumana ikiganza cy'abandi akakimuvinga muri angle ashakamo zose, mu cyizere cy'uko yaza n'ukora ku bindi bice by'umubiri bitewe n'uko bombi biyumva. Ibyo bibageza kuri stage ya gatanu bise arm to shoulder, ukuboko ku rutugu rwa mugenzi wawe. Kugeza aha undi mupaka uba warenzwe, hari limit iba yavuyeho. Iyo abantu bafatanye ku rutugu cyangwa icyo bita shoulder embrace, ni ikimenyetso cya ownership, kuba uwo ari umuntu wawe nawe uri umuntu we. Ibi biri strong cyane, haba harimo bond ikomeye kurusha uko mwafatana mu biganza. Aha kuri stage kandi kurebana mu maso biragabanyuka, amagambo nayo akagabanyuka, imibiri yegeranye ndetse ikoranyeho side to side position, buri umwe abashobora kumva mugenzi we atavuze. Stage ya gatandatu ni arm to waist, ukuboko kuzengurutse mu mugongo wa mugenzi wawe kukamufata mu mayunguyungu ku buryo bombi babikora amaboko yabo agakora inyuguti ya X nyuma hagati y'imigongo yabo. Ibi byo byerekana ownership, ko ufite umubiri w'abandi. Nubwo amaboko atamuvinga ariko ibiganza biramuvinga mu rubavu rwa mugenzi wawe. Iyo geste yerekana signal ya romantic interest, baba bari muri position bigoranye ko abantu batiyumvanamo bajyamo. Aha kandi nibwo ibiganza byegereje ndangagitsina kurusha izindi steps zabanje. Aha kandi niho haba real and genuine communication, uko umuntu yiyumva nuko ari nta kubeshyanya. Amabanga menshi murayabwirana kandi hakaba kumenyana byimbitse nta guhishanya. Intego ufite n'icyo ugamije gukora ejo hazaza byose murabibwirana. Aha kandi buri umwe atangira kwibaza ati, ese intego n'imyumvire yacu birahura? Ese twifatanyije twazagera kure cyane? Ese mugenzi wanjye antezeho iki ejo hazaza? Yakuzuza ibyo ntakuzuza? Ese yagira uruhare mu iterambere ryanjye? Si ibi gusa, hari n'ibindi bibazo bitakirengagizwa cyane cyane ku gitsina gore, kuko bagira impungenge nyinshi kugira ngo mugire aho muryamana. Niyo yaba gukunda cyane, abakeneye kumenya ko ari wowe original umwe rukumbi mu bandi benshi, wowe gusa yakwemerera kubera mama w'abana bawe. Iyo hari ibibazo bike cyangwa kimwe muri biriya atasubijwe cyangwa abona bidashoboka, relationship ishobora guhagarara igitaraganya. Gusa iyo birangiriye aho, bishobora gusiga igikomere cyangwa inkovu y'agahinda n'umubabaro ku ruhande rumwe cyangwa impande zombi. Hatitaye ku buryo mwiyumvanagamo, uburyo buri umwe yitaga ku wundi, byose bishobora guhagarara. Urugero nubwo bidakora kuri bose, ariko nk'iyo musanze mudahuza ukwemera cyangwa imyizerere n'imyumvire ihabanye, imiryango izirana, racism n'ibindi byinshi, uko mufatanye mureba imbere mwese, hari igihe musanga mujya mu nzira zitandukanye. Gukomezanya bikanga, mukababara, mukarira, bikarangira buri wese agafata umuhanda we. Mbere yuko tujya kuri stage ya karindwi, tuba twinjiye mu cyiciro cya gatatu, intimate contact, aho buri umwe mu bagize couple aba yamaze gusobanukirwa adashidikanya ko mugenzi we bari kumwe, bahita bahindukira bakarebana mu maso. Nubwo bahita bafatwa n'ubushake bwo kuryamana, ariko baba bizirana cyane. Kuba umwe yashyira umutima mu biganza by'undi nta kibazo. Uko bakomeza kurebana mu mbone z'amaso, niko amagambo agabanyuka kugeza aho nta uvuga, bagatangira gukominikana bakoresheje imitima yabo n'ibindi byiyumvo by'umubiri. Kuri ino stage ya karindwi muri 12 yitwa face to face. Kuri iyi etape habera ibintu bitatu: face to face hugging, deep kissing and prolonged eye contact, guhoberana cyane bahuje imisaya, gusomana byimbitse ndetse no kurebana ijisho murindi nta gukuraho. Uko barebana mu maso imibiri yegeranye, kandi ari nako habaho muvuma igenda gake gake, bisa nkaho imibiri yabo yikubanaho banasomana. Ibyo bizamura ubushake bw'imibonano mpuzabitsina cyane cyane iyo bikomeje umwanya munini. Kugeza kuri iyi etape, couple iba yaraganiriye byinshi cyane mbere baziranye, bizerana, buri umwe abitse amabanga menshi y'undi, bazi aho berekeza, intumbero yabo aba ari imwe.
So haramutse habaye amakosa musangira ingaruka zayo, habaye ibyishimo mukabisangira, kuko muba mwaramaze kuba umwe. Biragoye ko umwe yakumira amarangamutima y'undi. Etape ya munani ni hand to head, ikiganza ku mutwe wa mugenzi wawe. Aha ikiganza kimwe mu bakundana kiba gifashe mu ijosi cyangwa mu irugu cyangwa mu musaya cyangwa gikarisa mu misatsi ya mugenzi we, ari nako baganira mu magambo make atuje banasomana. Ibi ni ikimenyetso gikomeye cyerekana ko wowe mukobwa cyangwa muhungu watanze uburenganzira bukomeye cyane budakunze gutangwa, kuko turabizi ko umuntu abantu bemerera gukora mu mutwe wabo ari imbarwa, wenda nk'abogoshi, abasuka umusatsi cyangwa abaganga basi. Ibyo bikorwa bigaragaza ko hari emotional closeness, sinyare yerekana ko hari bond iri strong yamaje kubakwa hagati y'abakundana. Love, caring and trust, urukundo, kwitanaho hamwe no kwizerana. Etape ya 9/12 ni hand to body, ikiganza ku mubiri w'undi. Kugeza kuri uru rwego ikiganza kimwe mu ba partners kigira ubushake bwo gukorakora ku mubiri w'undi. Etape ya 9/12 ni hand to body, ikiganza ku mubiri w'undi. Kugeza kuri uru rwego ikiganza kimwe mu ba partners kigira ubushake bwo gukorakora ku mubiri w'undi. Amabere niyo aba focal point cyane ku bagabo. Directly and automatically ntumenya uko byagenze, ugasanga umusore ari gukora ku mabere y'umukobwa kandi biragoye kubihagarika hafi y'uko bidashoboka mu gihe mwaba mwanyuze muri ziriya step zabanje ntayo mwasimbutse. Nta kabuza ibi biraba birakomeza kugeza kuri completion of the sexual act. Mbere yuko tugera kuri step ya 10, tuba twamaje kwinjira mu kindi cyiciro cya kane ari nacyo cya nyuma bita one flesh, ari naho etape ya 10/12 yitwa mouth to breast ihera. Kugeza kuri uru rwego ibintu biba byamaze gufata indi ntera ndetse bikanakenera kubera muri privacy apana ku mugaragaro, kuko nibwo bamwe bavuga bati n'ibikorwa by'urukozasoni, kandi niko biri biba byamaze kujya beyond of one's control. Aho bamwe bibaza bati gute umuntu umugabo yonka. Etape ya 11 ibanziriza iya nyuma ni hand to genital, ikiganza kimwe mu bakundana ku myanya ndangagitsina ya mugenzi we. Affection nyinshi cyane ku bakundana, seduction n'izindi nka kamere nibyo biba bijya mbere. Petting to climax and macho masturbation, buri umwe abashobora kugeza mugenzi we kure cyane hanze y'isi twiberamo. Abakundana benshi bahitamo kuba baretse bagakwamira bakarekera cyangwa bakabivamo hakiri kare kugeza ku munsi w'ubukwe bwabo. Marriage official permit ku mugaragaro yemerera abakundana kuryamana, bakaba beretse rwose aho kugira ngo umuntu runaka atakaze ubusugi bwe kandi atarashyingirwa n'undi byeruye. Tugendeye ku nkoranyamagambo y'icyongereza Oxford Dictionary, itanga igisobanuro cy'ijambo isugi. Virgin refers to a person of either sex remaining in state of chastity, kuba umuntu yaba umukobwa cyangwa umuhungu atarigira akora imibonano mpuzabitsina. Niyo mpamvu ikupure ikigera kuri no stage bagomba guhita bafata umwanzuro bakabikora cyangwa bakabireka vuba, nta no kubitekerezaho cyane batavaho bigana indi mico mibi nka macho masturbation, gukinishanya. Etape ya 12 ari nayo ya nyuma ni genital to genital, imibonano mpuzabitsina, sex intercourse. Iyo abakundana bageze kuri uru rwego nibwo bavuga ko hagati yabo harimo pair bonding, double link, baba bahuzwa no kuba bakundana ku mitima yabo ndetse no kuba abantu bajya baryamana. Nacyo ni ikindi kintu gituma couple itajya itandukana niyo hashira imyaka myinshi, barongera bagahura. Muri step ya nyuma ni naho rwa ruziga rw'ubuzima rutangirira, kuko birangira havuyemo gutwita, umwana akavuka, ubuzima bushya bugatangiriraho. Izi step 12 zose uko zikurikirana imwe ku yindi zashyizweho atari kugira ngo abantu bishimire imibonano mpuzabitsina, ahubwo no kugira ngo abakundana bagire bond ikibahuza kiri strong, kuko buryo batazigira batandukana ubuzima bwabo bwose, kabone naho umwe yajya kure y'undi. Ariko ababizi mu mutima we ati kanaka ni uwa mbere kandi azahora ari uwa mbere. Desmond Morris wanditse izi step avuga ko iyo ugizemo, iyo usimbuka cyangwa ukagerageza kwihuta cyangwa guhubuka rushing, biba bibi cyangwa bibi cyane, cyangwa ntugire ku musaruro n'ibyishimo biboneka hagati y'abakundana. This is Rice Film Entertainment, ngirizwa Manzi Edward. Wakora subscribe niba utarabikora, like and share to your friends, tukazabana mu biganiro by'ubutaha ndetse hari igitekerezo cyangwa inyunganizi wanyandikira muri comment. Mwakoze, ndabakunda cyane.